Ngaho isi irashaririye bake nibo yahiriye besi muntu urava hehe gashirabake uragana hema isiyanone isiyanone Ese Samso ubona tuzabaho gutya kugeza ryari nta so nifata ukagenda ukava mu rugo nta nifasha usize ariko sindiva gutyo nago nese mucacu arimo guhata ibijumba ibizago bihagije ibijumba bibiri n'ibyo kuvuga usize hariya ubundi si ibijumba bitagira ibishyimbo bitagira amavuta umuntu azajya birya gute ariko se sheri wagiye ureka amahandi ngo sheri sheri sije byo nibyo ubona bizanya aha ngaha nta nisoni ugomba guhaha ukazana ibiryo umuntu agomba kurisha birya bijumba kandi ntarwo tugomba kurya ibijumba buri munsi Samso ndashaka amafaranga yaziranzuka Mere sogera vafa ntago popongeza nsigara ni ndanza nze mubwiye ngo Samson yanwinzuga yajya atanyishyuye gira vafa meza amafaranga asiranzoka ntabibone ntabone uzinduka wirirwa ugenda kumba buje muri aya mu gufata amafaranga yose ngo yamare muri sinzuka Samson Ese undi Samson amafaranga nakubikije ari hehe amafaranga wa mayise ntago ari mu rugo muri apano range na iri kumugoze ntago wayabonye Ubundi se wishi bikobwo uri kuzazamana amagambo agacupa kamwe mwene ko niko nagucaka kukubaho ka Samson imbere y'umugore wawe mbabari umpereza amafaranga yaziranzoga nta kindi kinizo mweze zose zishyure nige bare nkubwira Angelique wakwisaza wagera gute nta amafaranga afite nabwo ko nivuga na siko gashira bake kandi nta kintu mbaza n'usuranyica ndi nushaka uyabura bino tugenda nawe Samson ntureba ntureba Uretse. Ese twavuganaga mu kanya kuri telefone? Ni njye muyobo. Wewe mama Queen? Eh ni njye. Ko ntakuzi muri uyu mudugudu. Uruho kwandi? Ntago nzi njye nturutse Kigali. Narinje kwa Gashirabake. Hari ikibazo rero twari dufitanye n'umuhungu we. Na Gashirabake? N'umuhungu we. Manzi. Manzi. Nashaka kugira ngo dukemurire. Nabyaranye n'umuhungu nyine wa Gashirabake Manzi. Manzi ndamubona. Turabyarana. Iyo I Kigali. Yego. Turabyarana ansigira umwana we njyenyine ndamurera mujyana mu ishuri ndamurihirira njyenyine muyobo njyenyine nta kintu kimwe mfasha ikigali ikigali mu gihe cyo gutaha ejo bundi umwana ntiyataha mu rugo manza arampamagara ngo umwana ngo yatashyiwe ubwo manzi yamwohereje wabo mu cyaro Muyobo umwana w'imyaka 8 amwoherereza iwabo mu cyaro wenyine wenyine nta muntu bari kumwe nange ubwanjye mukuru nahageze ndi kuyoboza nenda kuyoba umwana w'imyaka 8 asano wenyine muyobo nshaka kumfasha ukamfasha nkabona umwana wanjye icyo nicyo kibazo ufite c'est tout est simple comme ça je kubyinjira mu mbikore parce que je suis intellectuel nicyo natorewe kugira ngo njye nkemure ibibazo by'abaturage nuko urabukoze muyobo urabukoze c'est ça ariko gashirabake gashirabake okay ubwo ndi imbere ubu wabonye ibisubizo wabonye ibisubizo bo ariko se wigeze ugerayo nubwo wamagara iho mvuye wahasanze bande nasanze yo mukobwa we nundi mugabo nsinzi ntawe nzi yamvidama bo okay iki ni ikibazo ngiye gushima mamamo nkagihagararamo indani kandi nkagikemura uko nicyo nshinzwe ariko rero nk'umunyakigali nk'umuntu uvuye I Kigali nyuma y'ibyo dore kuribwiriza
umuntu uturutse Kigali uribwiriza uribwiriza ntaki okay reka tugere kwa Gashirabake nta kibazo reka tugere kwa Hello. Ego manzi uraho neza? Nagushakaga narinje wanyu ndakubura. Ndi kubona hanafunze ariko. Sore ka utegereze. Urakoze. Niriweho bitebite ni sawa peripeta makuru iki meza cyane kuri rwose nishimiye kubabona mwari muvuyeze mwari byo tuvuyemo peripetu rero shangiza amahirwe yo kukubona ni kuri rwose hari ikintu ushaka ko tuganiraho ukangira inama nk'umuntu mukuru aha nyine igendere ndabize ngumye kukoreyo nabizira peripetu wase namakira urabona mbere rwose twari tubanye neza ngucaho nagira ikibazo nkaza ukangira inama nk'umubyeyi none ibintu byarahindutse ntago bikimeze nka mbere ubu ngubu nsigaye ngucaho nkabona sinzi ukuntu bimeze kandi urabizi ko mbere atari ko byari bimeze none se hari ikibazo ngiye nabwiye ko dufitanye gihe nta kibazo mfitanye nawe meze neza nta kibazo rwose mfitanye nawe nibikise byemeze neza bitakimeze neza se ko mbere nagucagaho nkabona rwose uranyishimiye ariko rwose ni ukuri tujye tuvugishwa ibintu byarahindutse kandi urabizi ko najyaga nkugisha inama nkaza urabizi uwo mubyeyi ndakubaha ngufata nk'umubyeyi wanjye si byo nazaga kugisha inama ariko sigaye mbona ucaho ntazi ukuntu ibintu bimeze nabona utanyishimiye ngiye rwose nagira ngo ibintu dusasa inzobe rwose ibintu birangire bigende neza mba rero ngiye nkubwira nta kibazo mfitanye nawe nta kibazo na kimwe mfitanye nawe ubwo rero ibyo ni byo uri kumbwira ngo uko wamfata nk'umubyeyi n'ubundi mfata nk'umukobwa wanjye ariko umenye ko umukobwa wanjye we naramubyaye we rero sinakubyaye isaha n'isaha wagenda ukankora ikintu kibi sibyo rero wowe nta kibazo mfitanye nawe uri umwana nta kibazo ikibazo cyose uzajya ugira nzajya nkugira inama uko mbishoboye nta kibazo rwose mfitanye nawe kuko tubanye kandi numva nta nicyo bitwaye ko twakomeza kubana ubu ikintu cy'impagarikishije se washaka kumbwira gituma umugabo wanjye ashaka pe nashaka kubwira rwose niba ari ikintu twapfuye ibintu rwose birangire ukomeze rwose umbere nk'umubyeyi nk'uko nagufataga si byo nta kibazo rwose reka nigende ahubwo nta kibazo rwose tubane Muraho neza Muraho nawe? Yego muraho. Ni iki se waje gukurikira? Waje gusengera amagini aba mu rugo? Oya narinje kureba abantu banga. Hehe? Wari uje kureba abantu bahana? Narinje kubareba ariko nyine nsanze badahari. Niyo twaje bibiriya. Sirakumuyobo nawe ukeneye gusengerwa. Nose bibiriya. Indi. Isubizi irikuye. Ane soni uzabanze wisengere edayere singushaka na hano ndavuze ngo mbare gatatu warengeje ayo mabangiriya hambira amabinga va mu maso soni hey te vois kwirirwa barangaza abaturage yo mwambuse bayikize Doye ikisi.
ndakubajije ngo so ari he papa na uwa okay niba dahareyo mutanga umwana w'abandi hako ndumbe umwana sikara w'amanzi n'uyu mugore uzo gibona abagore bavuye kigari baje guteka imitwe ngo ni mama kwini ngo ni mama kwini kugira barya amafaranga musaza wanje wanze nawe ukabyizera ngo ni mama kwini ngo guteka imitwe ariko turuna maso murebe murebe urebe namanzi urabona bahuriye soni nta hantu nyine bahuri eh ikindi kandi amakuru mfite nuko uyu mama kwini ari we witaye kuri uriya mwana kwini kuva kivuka n'ikigoma yamuhetsemo kugeza ubwangana kuri iyi n'amafaranga y'uyu mugore umva ramubwire muyobozi ntabwo cyagukomeza gutera amagambo nawe bindira gashira bakeze cyangwa amanzaza mu byivuganira ibyo nanubwo binandira eh nuko nyikarazaho sha nuko nyikarazaho buretse buretse so agere hano mutanga umwana w'abandi mama kwiye urareba urareba sinahoze nkubwira nti birangora ndumewe birangora ubonye ko bingoya ariko ntacyo ndabikemura uzu bwozi bintu muyobaza nkoreye muto ngukureba iki aranchwishwe burije nuko nyine ntabantu bari bari hariya gusa isoni ziranyishe antanze nyine nice hariya kwa gashira bake ari umuntu nyine nayo integereje arangije barambiye ati wowe nta n'ikintu kuye kuvugira imbere yanjye ati mvi imbere ugende isoni ziranyica ariko umwe n'umukobwa mwiza gusa njya mumenyera uriya musaza sinjya mumenyera rwose mese wazamumenyere kuriya musaza ari kamwe ntabwo namumenyera ukuntu atenge yarancuza uriya musaza nta discipline agira uriya musaza yirwa atongana n'abaturage nta muntu n'umwe bajya bumvikana wazamumenyere kuko ukamwakira gusa iyo haza kuba hari abantu none bunari kubigenza gute mutane tanje no sundi waruje gukora icyo shana rinje gutashya imbo njye guteka ibijumba yego ko mana bijumba ibijumba nese ubwo mwebwe muracyarya ibijumba iwanyu si kuri kubaza ngo padiri ni umukatoliki nese byajya he ko ari byo biryo biba bihari twabishyira namwe murebe n'ibindi bintu muryo zo muzarya ibijumba kuva kwa mbere kugera umva reka ibyo tubyihore ahubwo umva nkwigishiriza inama ndashaka kujya I Kigali ndashaka kujya kureba muri iso muto I Kigali uzi ko I Kigali abantu bose bagiye banumva bavuga ngo bahita baba indaya none se ngiye ko nzaba ngiye kujya kureba mukuru wanjye nzaba ngiye kuba indaya muto reka nkubwire ngewe ntago nakubeshya ibintu by'I Kigali ntabyo nzi yashangira inama y'ukuntu nagiye muto nti nakubwira iki ngiye ko numva ngo abantu bose bagiye I Kigali baba indaya ubu ngiye urumva nagiye mu biki cyo rwose mba nizi ibintu by'I Kigali mbabarira nso wabyihore inzira yamujyanye kwa yizi azagaruka nujya yo zaba indaya mutoni nkubwire ntabwo nshobora kuba indaya urabizi imyitwarire yanjye urayizi sinshobora kujya I Kigali ngo mbe indaya pe nzaba njyanywe n'ikintu kimwe ubu nanjye ko kumva nari mbonye umuntu ngisha inama nse ko ntabyo nzi uburandenganya shareka mbasi njye kwitashyiriza nanisize mukecuru ari kubihata reka nanjye nshake inkwi tujye gutera ngendere nyine gusa ibyo bintu ntago ntago nakugiriye nama pe ushakubire he no kujya n'inkaragamba buno eh ikizima nuko mugomba gutanga umwana w'abandi ariko ubundi wampaye nimero ya so nkamuhamagara nakubwiye ngo na telefone agira mama kwiye wumvise aha niko babaye niko babaho niko babaho bande babaye aha ngize babaye ngize amahirwe urashe none se ko mbona ahubwo mwanteye ntari mwe ngize amahirwe urashe urakoze kuza rwose abantu bandembeje ngo uyu ngo arashaka umwana we ngo yabyaranye na mazi kwini ngo nte kwini ngo kwini ngo n'uyu mugore akoshe barasa ni wa mugore wa mazi eh n'umukazi yo ah ba umva ugira mukabo ibyo byihorere icyo nshaka ari umwana wanjye bamuguhe ariko reka nkubaze niko umukazana tuba hasebukwe umukazana nyabacyo wowe eh uzi ko nje ari nje se wamanze subiramo mbyande shaka umwana wanjye nta kintu nshakara nimba abundi se reka nkubaze ka dusubize umwana bo wa nyina cyangwa umwana bo wase abo wa bose abo wa bose hanyuma waramuguze cyangwa waramwimbyaje hanyuma sarinda kuza kumunyiba aje akamunsaba neza dakora aje akamunsaba neza ra shaka umwana wanjye nta kindi mu Umwana wawe sikunde ubundi se reka nkubaze ngo nta kindi nta kindi soko numva urimo gushyigikira ngo uwo mwana uramuze ariko memuretse wowe nawe nuri eh ninde muyobozi hano
ninde muyobozi uyobora iki so ndakuyobora ubwo nuko ajya kwiyemera ngo umuyobozi ubu wamwatse amafaranga ngo uri umuyobozi nyobora umudugudu uba wanteye ntahari ngo ngweke tanga umwana wabandi munzanira umwana ntabwo mwafasheko baguha umwana wabo ntabwo ngo ndabirangira mumperese umwana wabo uzene cyenge nubwo bigiye kungora byanitswa gashira bace nta muntu ujupfa kumenyera uko nubwo bigiye kungora ariko birarangira zana umwana wabandi ubwo uragira ngo uzamugurishe I'm not going to be able to do it. Ariko rero reka nkubwire. Queen arabura. Nawe ubure. Abure mageragere. Mati. Abura uhura. Wajya ngo mageragere ni mwisambu yaso. Wirirwa uririmba abantu mageragere mageragere. Usaje nabi gusa. Shaho se urabona inzoga zo ntabwo uzi mwaka uri yangegera shayo. Senze buza ntubire. Ahantu hose. Wayonye sima makwi. Buri agashira bake niko ateye. Urebye nabi iri ashoka yayikunyuzamo rwose hanyuma dukurikije iki oyo reka ntahe utahe ndatashye reba wisahe igese busura tashye uragereye kae dayeri ni kibazo nikirangiye inama nzima rero ngewe nabo bikwigora ngwini wanje ugenda uryame Hey, tunaganire turare no kukibazo. Hey. Hanyuma mu gitondo ndakibyukiramo kandi ndagikemura. Be. Akoreka nkubaza kandi usubize. Ninde wakuhaye? Ninde waguha uburenganzira bwo gufata abantu bose babonye chakarafu n'iki ukabinjiza muri iki gipango? Hakupapuranse. Iki se ni igipango ko ari miyenze? Eh, ni kiraro ngo ni miyenze. Niba ushaka uzubaka igipango, tumenye ko ari ugomba kwinjira n'utabugenewe kwinjira. Regiri ni iduka rigomba kuzwamo n'ushatse wese. Ubuse mbanda kuva nashinga rido duka. Hari n'ikibiriti cyangwa isigara 50 ari bwo gurangara. Ako ni umukuru w'umudugudu. Garaga kururinda mu mako uriye. Yahagara nkamwereka uburyo ari umudugudu. Kandi papa bazagufunga. Bande bafunga. Uri aba mu gufungira. Uri aba mu gufungira. Ubundi urabona atari nyakwipfira. Urabona atari mu marembere. Naho ubundi niba hari n'ikibazo ufite yenda ngutekereza ko hari uko twakwigenza nabyo nta kibazo kukuze se nanjye nkaba nkuze ikindi kandi nkubwiye iwanjye kuharara ugomba kwizera kugomba kuba ufite sekirite totale umva muyobo si uko ntero njyewe ndagiye ikibazo cyawe ngiye kugishyira mu babishinzwe bakuru umwana wanjye agomba kuboneka ababishinzwe bakuru abayobozi bakuru banduta njyewe ukuriye umudugudu ni bande icyo kibazo ntikigagaruka iwanjye nta nesoni igihe navugiye ibigambo habe no kugura icupa ngaho genda yewe nta banyakigali nta n'abanyacyara mwese kimwe utazangarukira mu mudugudu ngo ibibazo genda manzi se ubundi ari hehe sinzi wagiyewe na kwine ubu ntawe uri ahangaha ntawe niko sanje angelique ubona ko muri uyu nta gakuru ufite ko iwe na ntuzo ngo ni wa mukobwa ngo suzana ngo bagiye ngo kurongorana si uko papa byo ko ari ibya manzi koko nabimenya ne si cyabasha nane mbonye ndi wombasa ubu bundi mukaso se ubundi ari hehe mva ko ari mukaso nyine nabimenya gute se ubwo nyine yagiye mu bagabo nkuko nawe yakuje uri umugabo isiyanone